Rumashana. Bari bakubita umusatsi w'umukara, sibyo? Ugahinduka umweru? Ibyo ari ufite byose mu mutwe ukabyibagirwa, ubwonko bugatangira mu ndi bushyashya, ukamera nka inkoni za guforomasi. Karate, yoga, hushu, kung fu. Umunsi bose baje gusaba, ubwo ntabwo uzarira impindurizo. Ahubwo papa, uri wanga kumufa w'isazi wumva ko bimwera, uko bimera. Wa mushenzi we, umufa w'isazi njyewe ndi Marie Jose cyangwa ndi ntuza ndi umuserebanya.